twongeye turatomboye bana b'Imana kuba natwe turi mu mara wagiye gusangira na Nyagasana ngaha kuri buri munsi kubera imbuze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure. Imana iradukunda, ije kutugaburira mu gato tanga ubugingo kuri uyu munsi mukuru isakramento ritagatifu tariki 11 Kamena 2023, aho Nyagasani yaduteguriye ifunguro riryoshye cyane. Isomo rya metode kwakira turisa mu gitabo cy'ivuguramategeko, umutwe wa 8 murongo wa 2 kugeza ku wa 3, wa 14 kugeza ku wa 16. Musa yabwiye imbaga y'Abisirayeli ati, uzajye wibuka urugendo rurerure uhoraho Imana yawe yagukoresheje mu butayu mu myaka 40 yose, kugira ngo agucishe bugufi, bityo kugerageze amenye ikiri ku mutima wawe, kandi amenye niba uzakurikiza amategeko ye cyangwa niba utazayakurikiza. Yagucishije bugufi atuma wicwa n'inzara, maze akugaburira manu wari utazi n'abasokuruza babo batigeze bamenya. Ibyo ari ukugira ngo akumenyeshe ko umuntu adatungwa n'umugati gusa, ko ahubwo atungwa n'ijambo ryose biturutse mu kanwa k'Uhoraho. Uramenye ntuzibagi guhoraho Imana yawe wagukuye mu gihugu cya Misiri mu nzu y'ubucakara, ni wo kunyujije muri bwa butayu bunini kandi buteye ubwoba, butuwe n'inzoka zifite ubumara butwika na za manyenga, bukaba igihugu kigwengeye kitagira amazi, ni wo gukururiye amazi mu rutare rukomeye. Muri ubwo butayu ni wo kugaburiye manu abasokuruza bawe batigeze bamenya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 147. Muryango w'Imana, singiza umwami wawe. Yeruzalemu, amamaza Uhoraho. Siyoni, singiza Imana yawe, kuko yakajije ibihindizo by'amarembo yawe, agaha umugisha abana babagutuyemo. Yasakaje amahoro mu bwatsi bwawe, aguhaza inkogote y'ingano zeze neza. Yohereza amategeko ye ku isi, ijambo rye rikihuta bitangaje. Amenyesha bene Yakobo ijambo rye, agatangariza Isirayeli amategeko ye. Nta yandi mahanga yigeze agenzereza atyo ngo ayamenyeshe amateka ye. Muryango w'Imana, singiza umwami wawe. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 10 umurongo wa 16 kugeza ku wa 17. Bavandimwe, mbese inkongoro y'umugisha tunyweraho dushimira Imana si ugusangira amaraso ya Kristo, n'umugati tumanyurira hamwe si ugusangira umubiri wa Kristo? Kubera uwo mugati umwe, nubwo twebwe turi benshi tugeze umubiri umwe, kuko twese nyine duhujwe n'umugati umwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwanditswe na Yohani, umutwe wa 6 umurongo wa 51 kugeza ku 58. Muri icyo gihe Yesu amaze kugaburira imbaga y'imigati 5 n'amafi 2, aravuga ati, ninjye mugati muzima wamanutse mu ijuru. Urya uyu mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Nibwo Abayahudi batangiye kujya impaka ubwabo bati, ashobora ate kuduha umubiri we ngo uribwe? Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri koko, nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye, ntimuzagira ubugingo muri mwe. Naho urya umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye agira ubugingo bw'iteka, kandi zamuzura ku munsi w'imperuka. Kuko umubiri wanjye ari ikiribwa koko, n'amaraso yanjye akaba ikinyobwa koko. Urya umubiri wanjye kandi akanywa amaraso yanjye angumamo, nanjye nkamugumamo. Mbese nk'uko Data wantumye ariho, nanjye nkabaho ku bwa Data, bityo ndya nawe azabaho ku bwanjye. Ngo uyu mugati wamanutse mu ijuru si nk'abasokuruza banyu bariye bakarenga bagapfa, urya uyu mugati azabaho iteka ryose. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Urya uyu mugati azabaho iteka ryose. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe iteka ryose. Tugeze ku munsi w'isakramento ritagatifu, umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Tuje mu munsi mukuru, tuje mu birori, ibirori by'Imana. Uyu munsi witwa mu Gifaransa Fête Dieu, ushatse kuvuga nyine Imana yakoze umunsi mukuru, Imana yakoze fête. Ibirori byose biva bifite abatumirwa. Uyu munsi dufite abatumirwa bakuru b'ingenzi nifuza kubanza gusuhuza. Tubanje gusuhuza mbere na mbere Imana yo yakoze umunsi mukuru Fête Dieu, umunsi w'umwana wayo. Natwe rero turatumiwe nk'abana b'Imana koko. Imana ihabwe ikuzo n'icyubahiro. Muri ibi birori kandi turasuhuza Thomas wa Aquino, uwo dukesha inyigisho kuri Ukarisiya
cyane cyane ku ngingo yitwa transubstantiation, urwo rugendo umugati na divayi rukora ruhinduka umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Ana wahinga indirimbo bita ratation, igisingizo cy'ukaristiya, arata Yesu Kristo uri mu karisiya. Izo vugo za Thomas wa Aquino mu kinyejana cya 13 nanizo ko zatije naringe kuvuga umurindi zitiza imbaraga Concil de Trent, Concil de Trento mu kinyejana cya 16 contre la réforme, ubwo koko yarambuye ukaristiya ivuga kuri ukaristiya. Abayitumiye abari bayirimo nabo turabasuhuje. Nuko rero twese dukomeze dusuhuzanye, duhoberane umuhoberano mutagatifu, kuko twakoze umunsi mukuru, tuje mu munsi mukuru, umunsi mukuru w'Imana, fete Dieu. Twese rero abatumirwa, wowe nanjye turimo, intego nta yindi ya nyirurugo, intero ya nyirurugo iragira iti uryo uyu mugati azabaho iteka ryose. Amen, amen, amen. Nawe rero iyo ntero ya nyirurugo uyu munsi ukomeze uyikiriza ubwo waje muri ibi birori. Dukomeze turihimbaze neza koko, tuze guhava natwe koko, twishimiye nyirurugo, twahaze, twahembutse. Kimwe n'indi minsi mikuru yose n'Imana nayo ntitangwa no gutondagura bya bihekane bibiri by'ingenzi, ndetse rimwe na rimwe koko natwe dushigaza kubitondagura mu munsi mukuru wayo. Icyo gihekane cya mbere cyitwa ndya, icya kabiri cyitwa nwa. Natwe rero tuze kurya, tuze no kunywa, kugira ngo koko duhazwe na Nyagasani kandi tubeshweho na Nyagasani. Uryo uyu mugati azagira ubugingo bw'iteka. Amen. Umunsi umwe ngo umugabo ngo yigeze yandika ku gipangu cy'urugo rwe, arandikaho ijambo rigera riti sinzigera mpfa n'umuntu ibiryo. Natwe abakristo bavandimwe, uziko uramutse ushoje neza wasanga kenshi dupfa ibiryo, kandi ibiryo koko ariyo yahombye gutuma koko kunga ubumwe, dusigasira isano dufitanye, isano isumba y'amaraso. Reka nkubwize ukuri, nawe ufashe icyemezo ukavuga uti nanjye sinzigera mpfa n'umuntu ukitwa ibiryo, wabaho neza. Tujya tugira ikibazo mu buzima cy'uko tujya twibagirwa ibyo dupfana, ahubwo tukibuka ibyo dupfa, ibyo biryo benshi tujya dupfa. Kandi koko dufitanye isano, twakagombye gupfana, kwa gupfana nyine burya. Aha, iryo jambo mu Kristo muvandimwe, hari ugupfa bya biryo nyine dushobora gupfa iby'isi, ariko hari no gupfana. Uko gupfana ni ukugendana mu rugendo, tukajyana mu rugendo rugana he, rugana mu ijuru. Uryo uyu mugati azabaho iteka ryose. Ibyo bintu tuzapfana ni ibihe? Ibyo bintu dupfana ni ibihe? Nta kindi, ni ijuru, ni ingoma y'ijuru, ni ugukorera ingoma y'ijuru. N'ubundi nukomeza kwibanda ku byo mupfa, bizarangira nyine rya tegeko ryaho mugabo utaryubahirije. Sinzigera mpfa n'umuntu ikitwa ibiryo. Nk'uko abantu benshi koko dupfa inda, iby'isi, ibintu, tukaza kwibagirwa ibyo dupfana, ibiribwa bya roho, ukaristiya, impamba, umutima. Abantu benshi aho bagiye barambura inda zabo bakazishumura, nuko umutima bakagenda bawuhisha. Uryo uyu mugati azabaho iteka. Uyu munsi amasomo y'uyu munsi aratuvana kuri uyu mugati wo kunda, aho twari turi barupfa kunda, atuganisha ku mugati w'ubugingo bw'iteka, umugati w'umutima. Ntabwo ari uwo kunda noneho, ahubwo ni ku mutima, ari ukarisiya, ari we Yesu Kristo, umugati utanga ubugingo. Uwo ni Yesu Kristo. Amasomo matagatifu arimo amagambo atatu ashobora gutumurikira koko, ugahita wumva ukarisiya, ugahita wumva na Yesu. Ijambo rya mbere ni manu, ijambo rya kabiri ni ukarisiya, ijambo rya gatatu ni Yesu. Aho mu isomo rya mbere tuza kumva bakoresheje manu. Manu koko ni umugati Imana yagaburiye Abayisiraheli bari mu butayu bavuye mu Misiri bagana igihugu cy'isezerano. Manu rero ikaza yibutsa ko ari impamba Abayisiraheli koko bafashe nk'abari ku rugendo bagana igihugu cy'isezerano. Iyi manu koko yacaga amarenga ya ukaristiya, abakristo bafata nk'abari ku rugendo. Turi hano ku isi, turi mu icumbi, turi ku rugendo. Urugendo ruzasorezwa hehe? Mu ijuru. Ngewe rero impamba y'abagenzi, ukaristiya, iyo manu yo mu isezerano rya kera aho mu butayu koko yagenura gukarisiya twega abakristo dusangira. Manu mu isezerano rya kera, manu yagaburiye abayisiraheli, manu wa mugati wo kw'Imana ashatse gutungisha umuryango wayo. Iyo manu nitwerekeza none bwa kabiri ku ifunguro rya kabiri ari ukarisiya, ko twabizirikanye mu isomo rya kabiri mu ibaropa mutatisandikiye Abanyakorinti aributsa kunga ubumwe. Ukarisiya koko n'ikimenyetso, ikimenyetso abantu bagomba kongeraho ubumwe. Iyo duhabwa ukarisiya, kunga ubumwe na Yesu Kristo, ariko nanone tukunga ubumwe n'abavandimwe.
sentire kumu eklezia tukungume na kiliza koko kujya ngo tuyigumemo ikomeze dutunge iduha umugati w'ubugingo gati isima kiliza gatulika itwibutsa igisobanuro cy'ukarisiya. Ukarisiya ni sakramento ririmo Yesu Kristo ubwe rwose umubiri n'amaraso bye mu bimenyetso by'umugati na divayi agatubera icyarimwe ifunguro igitambo n'inshuti tubana. Amen, amen, amen. Nguwo rero umusangira ngendo Yesu Kristo ukarisiya ye iyo tuyihawe tumererwa neza uryo uyu mugati azabaho iteka ryose. Ivanjiri y'umunsi nayo iraza yuzuza isezerano rya kera aho tuvuye kuri manu tukagera kuri ukarisiya. Ariko ukarisiya ni Yesu Kristo ubwe. Iyo ngingo ya gatatu ko muri iri somo Yesu Kristo ubwe bikatwibutsa ko Yesu Kristo ari umuhuza w'isezerano rya kera ndetse n'irishya atuvana ku birirwa bya hano ku isi atujyana ku by'ijuru. Iyi passage tumaze kumva ivanjiri tumaze kumva ije ikurikira Yesu Kristo atubura imigati akagaburira imbaga nyamwinshi amafi abiri n'imigati itanu gusa. Nuko amaze kubitubura amaze gusenga bakarya bagahaga ndetse bakagira bate bakanasigaza iyo n'imbaga nyamwinshi. Tukaza kuzirikana ibintu bitatu byavutse nyuma y'uko Yesu Kristo agaburiye koko abantu imigati. Uziko habonetse abantu b'ingayi hazi ikibazo cy'umururumba hazi ikibazo cy'umwiryo hazi ikibazo cy'umurengwe. Nani wako batangiye kugenda bibarisha ibibazo abayahudi ibibazo kuri Yesu Kristo wari umaze ko kubagaburira aho kugira ngo abayahudi bameze nk'aho mwana wereka inyenyeri mu kirere aho kugira ngo akomeze arebe inyenyeri uri kumwereka agakomeza areba urutoki ruri kumwereka inyenyeri. Uko abayahudi koko bakomeje gutsimbarara ku migati yo kunda nirinze kuvuga barupfa kunda wowe nanjye twaba turimo ariko bakomeje koko kwibanda kuri iyo migati kugira ngo yeza akomeze abihere migati bahage ariko bakaza kwibagirwa ko Yesu Kristo ari we mugati utanga ubugingo. Yesu Kristo arashaka kubavana aho ngaho bari abaganishe kuri ubwe no koko bagomba kurya ubundi bakabaho iteka. Ngibi rero byacu hano munsi aho tubaho kumuguru ko ni mururumba umurengwe umwijujuto abana b'ingayi. Mubyeyi wari wagaburira umwana yarangiza kurya akagutuka yarangiza kurya wamutuma kuvoma ntiyongere kujyayo wamutuma ntiyongere kujya gahita gusuzugura. Aha abana b'ingayi wasanga urimo nanjye ndimo. Bakristo bavandimwe ntitukamere nka yambwa shebuja agaburira inyama akagaburira ibiryo biryoshye yarangiza kurya aho kujya ngo mushimire ahubwo igahita igira ite igahita ikandagira isahani yaririyemo ngo kuko natwe akenshi dukunze gukandagira amasahani twaririyemo ubwo se umubyeyi koko yababara gakeya. Ukarisera tukaza kubona ko ni sakramento bita isakramento ryo kunyurwa icyabuze ahangaha kuri abayahudi babuze ijambo kunyurwa la satisfaction. Kandi Yesu Kristo nta kindi atanga usibye ko kunyurwa wagese ngo aba bantu kwa barari imigati itanu gusa n'amafabiri bagahaga hari ikindi cyari kibyishimo usibye kunyurwa kunyurwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo uraho ngaho ukumvura haze wareba Yesu Kristo ukumvura haze ngiye ukarisya koko umugati utanga ubugingo Yesu Kristo. Mukristo muvandimwe uzitondera umuntu utanyurwa wahundi ushobora kwambika ntazigera avuga merci wahundi ushobora kugaburira ntazigera avuga merci wahundi ushobora kugera neza ntazigera n'amashimira. Tukibukyanya ko ukarisiya bingana misa na none igitambo cya misa bingana na none gushimira eucharistein ikavuga ngo action de grace gushimira. Rero umuntu udashimira bamwita ingayi umuntu koko ushobora kugaburira agatangira akagutera amagambo akagutera umugeri wawe ndiko ko musangira ngo niwe waguteye umugeri abo nibo koko dusangira bikaza kurangira bari kudusandaza. Kandi ukarisiya kwikubitiro yari ikimenyetso cy'ubumwe impamba y'abasangiye Kristo kugira ngo koko bakomeze urugendo rwabo bajya mu ijuru. Ariko twebwe kenshi dukunze gupfa ibiryo kandi ko kubyo biryo byakobye gutuba intandaro yo kungumwe gusabana gusangira tukabana neza mu mahoro kuko turi abagenzi twese tugana hehe tugana mu ijuru nkaho turi mu butayu koko turi kugana igihugu cy'isezerano rishya igihugu cya Kanahani Yeruzalemu nshya ijuru aho tuzaritaha uryo uyu mugati azaba iteka ryose. Nubwo twaje mu umunsi mukuru w'Imana gusangira n'Imana ariko tuze kureba niba tutaza gutahana umwijujuto nk'abari abahudi bose tukaza gutahana umwiryo abandi bagatahana umurengwe nguko Yesu Kristo amaze kutugaburira abantu benshi koko batana ibyo bintu bitatu anabyo byerekeza ku byaha dukora ibyaha by'umurengwe
ibyaha byo kwijujuta, kwivumbura, kwijujuta, umwiryo, umwiryo gaturanga bikaza gutuma koko ukarisa tuyifatisha umoso, ibyaha bikirundanye bikaba umurundo. Kubera iki? Turi gusahurira mu nduru nyine, turi kuryana umururumba, umururumba koko nk'abana kandi dukuze. Uyu mururumba rero niwo Abayahudi koko bakomeje bagaragaza bashaka ko Yesu Kristo yakongera kubaha imigati, ariko Yesu Kristo agashaka kubavana kuri uyu mugati ushira blanjori, uyu wo ku isoko abaganisha ku isoko Yesu Kristo. Iyo soko nta rindi ni ijuru, kujya mu ijuru. Ubuzima bw'umukristo hano ku isi ni urugendo rugana mu ijuru. Iyo turi hano ku isi ntabwo tuba twarashyitse ngo dushyikire, ahubwo tuba twibuka ko koko dufite urugendo, urugendo cyari rurerure. Nimuze mufungure, dufungure umugati w'ubugingo, impamba y'abagenzi, kuko urugendo ruracyari rurerure. Hamwe n'umwitozo tujye gukora, reka dusuzume muri amasomo ibibazo birimo, harimo umwiryo, harimo umururumba ndetse n'umurengwe, bikomeza biganisha ko tugenda dushyogozanya n'Imana ku munsi wayo mutagatifu, ku munsi w'isakramentu, mu birori by'Imana. Bamwe koko bagatonganya Imana kandi ari mu birori by'Imana koko. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo n'umugore bari bubatse urugo, urwo rukomeye cyane, bishoboke ko bari n'abakristo ariko bari bakize cyane, bafite ibintu bya mirenge, narinjye kuvuga bafite amafaranga pusi tasimbuka. Barara muri etaje, bafite inzu zikomeye cyane, bafite amamodoka, bafite ibibanza, ibintu byinshi cyane bari babifite bikomeye cyane. Barasabana, urugo rwiza koko rugendwamo n'abantu benshi, bameze neza mu rugo rwabo. Ngo rero ngo umunsi umwe ngo umugabo kubera ko yakoraga kure yataha, akajya abona ijisho ritari ryiza ku mugore we, akajya abona umugore atakimwakira mbere nk'uko yamwakiraga kare kose. Nuko rero umugabo afata ingamba yuko azajya agenda akaza kugaruka bwije nijoro, kugira ngo adahuza n'amaso n'umugore kuko abona ishyamba si ryeru, umugore ntakimwakira neza. Ubwo byumvikane ntibongera kuvugana guhera ubwo, niyo bararebanaga y'ingwe ku buriri, ibaze nanjye nibaze. Nuko rero ntibajya bumvikana, igihe kiza kugera noneho umugabo akamara iminsi, narinjye kuvuga mu gihuru iminsi myinshi iyo ngiyo atarataha mu rugo. Bigeze aho ngaho umugore nawe koko atangira kwivumbura, atangira kubibona koko umugabo nawe atakimwitaho, asigaye yirara iyo ngiyo nyine mu gihuru ntatahe mu rugo. Yanaza mu rugo koko ntibacana uwaka. Ubwo rero batangira intonganya, batangira gushyamirana, batangira gutikurana. Urumva bya bintu byabo noneho batangira kubirwaniramo, ari umugabo agatangira agakeka umugore ko asanga hari ahandi koko yimuriye urugo, cyangwa ko hari abandi baza kuvogera urugo rwe, uburyo atakimwakira neza mu rugo rwe. N'umugore n'agakeka umugabo ukuntu asigaye ataha amajoro, n'ukuntu ko asigaye arariyo ngiyo ntakita ku rugo uko bikwiye. Ubwo koko iyi mishyamirano ikomeye cyane. Umugabo ku ruhande aza gufata icyemezo cy'uko nyine agiye gushaka abandi bamwakira neza, kuko abona umugore we koko byanze burundu. None no ku ruhande rw'umugore ntawe ugishije undi nama, nawe ngo ajya ku ruhande ngo ajye gushaka undi nawe wamwakira neza, kuko abona umugabo we koko ntakigenda, ntabwo ari kumwakira neza uko bikwiye. Nuko rero umwe aca ku ruhande, undi aca ku rundi, aho biziranyeho n'undi, kuko umwe koko yabonaga undi atamwakira batakivugana n'undi, umwe agakeka ko undi hari aho yimuriye koko urukundo rwabo. Nuko urugo koko barutatanya batyo mu gihuru bombi. Igihe cyaje kugera koko nanjye kuvuga mu gihe cyo guhuza, kuko abantu nyine iyo umwe yagiye gukora hirya undi agakora hino biza kurangira koko wongeye guhuriza hamwe. Byaje kurangira bahurije hamwe, wagiye nsanga muri rwa rugo mu gihe gito, umwe koko anyura hino undi akanyura hirya. Mu gihe gito rwa rugo koko rwari rumaze kuzura ibisimba, umwe avanye ibisimba hino undi abivana hirya, rwa rugo koko bazi guhuza ibisimba. Ari umugabo ari umugore bombi batahana umusonga ngo w'imisaraba 25. Nirinze kuvuga ibyo bisimba mu mazina yabyo. Urumva bari abantu koko bayobokaga Imana, basengaga, bari abantu bakize cyane. Muri ako kanya bamaze kuva mu mihana bari bagiyemo, buri wese atigeze agisha mugenzi inama. Nuko noneho baratangira bararwana karahava, baratangira harwana bakarahava. Nuko igihe cyaje kugera koko baza kuvumbura ko bafite indwara y'umusonga mu rugo rwabo. Nuko rero cyaje gukurikiraho nuko batangiye kwitana ba mwana bati, ninde wankururiye umusonga muri urugo? Niwe wazanye umusonga muri urugo, niwe wazanye umusonga muri urugo, niwe wazanye umusonga muri urugo, niwe wanzanye ibisimba, niwe wanzanye kabutindi muri urugo. Ari umugabo ari umugore nta n'umwe yigeze amenya uwazanye. Buri wese agashinja mugenzi we ko agiye kumukururira kabutindi
ibyo bisimbo umusonga yewe nanubu aracyari kurwana nanubu aracyari gutongana nanone barabona igisubizo cyuwazaniye mugenzi we uwo musonga ubwo rugo ko rwahise ruzina ku by'Imana ubukungu bwabo koko buri kugenda bukendera babureba buhoro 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 nuko byo bari kurya bakabirira ku intonganya ku muguruko ubwo barara muri za etage bakarara amazu meza bakarya neza amafiriti ndetse n'inyama n'ibindi byose biryoshye ariko bakabirira ku muguruko urugo rero rusenyuka rucyo nanubu aracyari gushyamirana umwe yibaza kuwundi ati niwe wanzaniye kabutindi wanzaniye kabutindi mbega urugo ruraha urugo rwatangiye ari urugo none rurangiye mu gihuru bari kurumana bari kuryana bakristu bavandimwe Yesu Kristo akuzwe ngo kuko ingo zacu nyinshi zimwe koko zahoze ari ingo none koko zirangiye koko zirangire mu ishyamba mu bihuru nkuko dukora umunsi mukuru fete Dieu umunsi mukuru isakramentu ariko bamwe bari kwivumbura abandi bari kwijujuta abandi umwibyo wabarenze umwiryane umuhimbo umurumba sinakubwira umurengwe ngira ibyaha by'umurengwe kuko bitugwirira burya ntiwajya gusambana koko atari uko ufite umurengwe amafaranga yarakurenze warakize warize waraminuje ariko bikaza kurangira koko ubwo bukungu bwose ufite ugashaka kumara mu nzu z'indaya ugashaka kumara mu busambanyi kwiruka kwira haryisi ubukungu bw'isi ugira ngo koko ukemure ikibazo cyuko titabwaho umugabo wanyu ntakinyitaho aha ngiryo rya jambo gutanyurwa utanyurwa abakristo bavandimwe zangaye l'ingratitude kudashima zandashima kaza kurangira ko urugo rwawe nawe uri kuvuga uti ntabwo anyakira neza ntafata neza ntanyitaho kaza kurangira ko ugiye gushaka abakwitaho babandi rero bazakwitaho abo ngabo nyine bagiye gusenya urugo rwawe bagiye gukuzanira ka butindi bizarangire koko icyari reception gihindutse iki deception icyari consolation gihindutse desolation kubera iki urugo rwanyu koko mwarumariye mu ishyamba mwarujyanye mu gihuru umwe yaciye hirya undi aca hino mwese mutatanya urugo rwanyu mutatanya imbaraga z'urugo rwanyu kubera iki uwo ni umurengwe y'abantu bamaze kurenga ngo abakristu mwe bakora ibyaha byinshi ubusambanyi buriyongera mu rugo nyine ngo kuko ngo nta mukene usambana ngo nyine ngo hasambana abakire burya tegeko nyine yuko nyine usambana ufite ibyo utanga ukakira byinshi cyane ngo ariko ko wabyakiriye na niko birusha kugenda biyoyoka umunsi ku wundi ngo wa murengwe koko uzana ubusambo ukazana umwiryo ukazana umururumba kuko nyine umuntu ujya kwiba nyine ni umuntu nyine utari kunyurwa kutanyurwa mu Kristo muvandimwe kutanyurwa bikurira ibyaha byinshi cyane aha bikaza kurangira koko umurengwe kujyanye mu businzi peche d'abondance ibyo byaha by'umurengwe usinda ubusinzi bikaza kurangira urugo rwa ndi kurara amajoro ndi kurara hirya ndi kurara mu bihuru mu bigunda ngataha bwije abo mu rugo ntitwongere kubona ntitwongere gusabana kubera iki umurengwe amafaranga mbanye menshi ariko mubyeyi ubundi aya mafaranga dufite yakagumye kudufasha koko kwibuka ko turi mu rugendo tugomba kuyakoresha neza akadutunga ahubwo twebwe icyacu amafaranga koko tuyakoresha koko mu ngeso mbi kubera ko yaturenze abaye menshi ikaza kurangira koko ubuzima bwacu burangiriye mu gihuru nkuko gutanyurwa mu abakristu gutanyurwa umunsi w'Imana fete Dieu w'isakramentu Yesu Kristo nushaka ko twanyurwa tukanyurwa nawe tukanyurwa n'uduke tw'ineza dufite akaba ariwe duhanga amaso wenyine kugira ngo tubeho neza nyine nkuko abantu benshi basabira ibintu bagasiga ubuntu ubuntu bw'Imana ukarisiya rero bisobanura ubuntu ni isakramentu ry'ubuntu Imana itwihera ku buntu bwayo kuko ukarisiya nyine atari igihembo cy'abakora neza gusa ahubwo ni cy'abari ku rugendo nyine bwa buntu bw'Imana ni kangahe njya asabira ibintu y'amafaranga mfite ariko ngasiga ukarisiya singe heruka mu kiliziya singe heruka mu misa aha nasize ukarisiya nsabira ibintu nasize ubuntu bw'Imana nsabira ibintu bya mirenge ngiye bya bisimba koko bigiye kwangiza urugo rwanjye nkuko gusabira ibisimba ugasiga igisabo ibyo bisimba nanone bishushanya umujinya tugira kwivumbura bikerekeza gutanyurwa aha nibwo bizarangira uruguhimana n'uwo mwashakanye uri guhima umugabo wawe uri guhima umugore wawe ngo nawe ushake kumuhima umwumvishe nibwo koko umwe zaca hino undi agaca hirya bikaza kurangira urugo koko mu rusenye mwembi akabya bindi ngo usenyerwe umukiza umuhoro ngaho abandi koko bazabatiza imihoro babandi bazinjira mu ngo zanyu bya bisimba koko bikaza kurangira icyari fete koko gihindutse amarira n'amaganya mu rugo rwanyu kandi koko muheruka mushyingirwa bikaza kurangira koko nirinze kuvuga ko umuntu zarangiza muri gushyingurwa kubera iki urugo rwanyu mwararwishe
mwashinguye urugo rwanyu kandi mwari mwararushingiye Kristo none mujye kurushingura kwa sekibi Kristo nyine nk'umugeni Kristo fete ya Kristo fete Dieu ba Kristo bavandimwe buri wese uyu munsi yisuzume ku byaha by'umurengo akora burya ntushobora guca inyuma nyine atari umurengwe urarengwa umujinyi ugakurenga urarengwa umwiryo ugakurenga urarengwa ukarengwa n'ubwirasi urarengwa ukarengwa n'amafaranga bikaza kurangira koko uri kugenda nawe urenga uburenganzira ukarenga inzira ukarenga irembo ukarenga urugo ugahinguka hehe mu gihuru mbega umururu muri mu ngo zacu utanyurwa uyu munsi ndasaba Yesu Kristo ko nanyurwa n'ibyo mpaye nkanyurwa n'umugabo wanjye nkanyurwa n'umugore wanjye nkanyurwa n'umuhamagaro wanjye ngumva koko nta kindi nta wundi wawusumba usibye Yesu Kristo wenyine ngomba kwizirika nkamwihambiraho njye gusoreza ku kantu ukitaho umubyeyi akantu kaza kwereka ko ufite umururumba nuko abantu bagira umururumba mu kiliziya nuko wasanga koko utagihabwa amasakramentu navugaga penetensi itegura ukarisiya ntugihabwa ukarisiya ntukiza mu misa navuze kwisuzuma niba umururumba utaragera iwawe umurengwe umwiryo byaba ibyo ukonye n'uri gusabira iby'isi ukibagirwa iby'ijuru nk'uko inkomo zacu nyinshi zitagera dusangira bikaza kurangira zigeze zisandaye urya uyu mugati azabaho iteka ese uracyahazwa uhazwa ute uhazwa neza cyangwa wasanga warivumbuye umurengo warakwishe umwiryo warakwishe uri gusabira ingeso n'imigese myinshi ariko ukibagirwa isoko Yesu Kristo uri ku isonga soko tugomba kugana tukava kuri iryo soko ry'iyo migati uzasanga abantu benshi cyane muri iyi si koko murumbo maze kubica inyota w'ubutegetsi muzacunye muzasanga abategetsi bakomeye cyane abenshi ntibazi ku muryango wa kiliziya abenshi ntibakeneye n'iryo funguro nyine navuga ukarisiya ariko Yesu Kristo umunsi arakubwira ati uryo uyu mugati azabaho iteka ngo kuko wa mugabo koko asoza avuga ati sinzapfa n'umuntu ibiryo nabuze kureba koko niba inda itaragutanga imbere nyaboneka wongere wigarure vana bwangu maze koko wongere umutima ugabanye inda unyurwe na Yesu Kristo bityo uri umushimira mu buzima bwose bwa buri munsi Yesu warakoze impuhwe zawe Yesu ni nyinshi nanjye zagezeho akamvuga igira iti abasangiye ubusa bita n'ibisambo ariko abasangiye ukarisiya n'abakristo ubungubumwe muri Yesu Kristo amen mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padri Masumbuko Ladislasi wa diyosezi ya Cyangugu.